Nyagasani, Nyagasani, ni wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka. Itegeko ry'Uhoraho ni indakemwa, rikaramira umutima. Amabwiriza y'Uhoraho ni amanyakuri, abacisha make akabungura ubwenge. Nyagasani, Nyagasani, ni wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka. Amateka y'Uhoraho araboneye, akanezereza umutima. Amategeko y'Uhoraho ni uruhemure, akamurikira umuntu. Nyagasani, Nyagasani, ni wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka. Igitinyiro cy'Uhoraho kiraboneye, kigahoraho iteka ryose. Ibyo Uhoraho yemeje ni amanyakuri, byose biba bitunganye. Nyagasani, Nyagasani, ni wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka. Bikwiriye kwifuzwa kurusha zahabu, kurusha ikirundo cya zahabu yunguruye, biryohereye kurusha ubuki, kurusha ubuki bw'umushongi bukiva mu binyagu. Nyagasani, Nyagasani, ni wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka.